Ndabashuhuje cyane mwese aho muherereye. Nitwa Cedric Shimwe. Nkaba ngiye kubagezaho icyegeranyo. Ariko mbere y'icyegeranyo, ndagira ngo bamenyeshe yuko ngiye kujya nsohora ibyegeranyo bitandukanye. Ni series y'ibyegeranyo kuri YouTube channel yanjye. Ishimwe Cedric. Ndagira ngo dutangire ku magambo abiri. Igihe gikwiriye. Ayo ni amagambo abiri. Iki gihe ntangiye mvuga ni igihe Imana yohereje umwana wayo abyarwa n'umugore ndetse atorwa n'amategeko kugira ngo acungure umwana w'umuntu watwarwaga n'ayo mategeko kandi kugira ngo bimuheshe guhinduka umwana w'Imana. Umunyarwanda yaravuze ngo ibihe bisimburana iteka. Hari ibihe koko byagiye bibaho bisimburana. Ese wari uzi ko icyo gihe nari mvuze haruguru cyaje gusimburwa n'igihe cy'icyaha cyinjiye mu bitekerezo by'umuntu ndetse haza no kuza ikindi gihe cy'ubutegetsi bw'abantu. Bitinde biteguke haje kuza n'igihe cy'amasezerano. Icyo kivuyeho haje kuza igihe cy'amategeko. Icyo gihe cyaje gusimburwa n'igihe cy'umuntu. Ntekereza ko aricyo turimo muri kano kanya. Kandi nawe aricyo urimo urumvamo kino cyegeranyo muri kano kanya. Mu gihe gikwiriye natangiye mvuga hari ibyo Yesu Kristo yakoze kugira ngo asohoze kino gihe turimo. Rero bavandimwe naje gusanga kugaruka kwa Kristo ari umugambi w'Imana wabaye uhereye kera cyane isi itararemwa. Bigukundira uze gusoma mu gitabo cy'Imigani ibice 8:22. Uraza gusanga uhereye kera kose isi itarabaho, imisozi itarabaho ndetse n'inyanja bitarabaho. Umwami Yesu Kristo yari afite umugambi wo kugaruka ku isi. Kandi ndagira ngo nkubwire yuko nta kintu kijya kibaho gikanga Imana. Imana gutekereza kuri Madamu yari izi ko azacumuzwa na Satani. Irangije ishaka umuti wacyo uboneka mu mwana wa Yesu Kristo. Imana imutanga ababyeyi bayo batarabaho, nawe utarabaho ngo wumve kino cyegeranyo. Kuko wabyanga wabyemera, Kristo kuza ku isi yari aje gusohoza umugambi wa Se. Nuza gusoma mu itangiriro igice cya 3:15, uruhasanga Adamu n'umufasha wiwe ari we mugore wiwe bamaze gucumura. Imana ije kubareba bagahunga. Irangije Imana ihamagara Adamu aturi hehe. Igisubizo umugabo wiwanjye yasubije Imana mwese muracyumva aterega numvisha imirindi yawe ndihisha ndatinya. Kuko nambaye ubusa. Bidatinze Imana yahise ibaza wa imubaza niba yariye kuri cya giti yamubujije. Uwacu yireguye avuga ngo ni wa mugore wampaye. Umugore wamubajije nawe yireguye avuga ngo ni inzoka yabinteye. Ahangaha ndatekereza yuko iyo baza guhita basaba imbabazi mu maguru mashya wari kuba ubayeho mu buzima butandukanye n'ubwo ubayeho muri kano kanya. Niko mbitekereza, ariko kuko byari umugambi w'Imana, Imana yahise ibwira inzoka iti ubaye ikivume. Uzajya ugenda ukurura inda hasi kandi uzatungwa n'umukungugu. Bavandimwe, ntimumbaze niba icyo gihe inzoka yaragendaga n'amaguru cyangwa yaragurukaga. Ariko icyo wamenya ni uko gukurura inda kw'inzoka ni igihano yahawe. Imana yongera ivuga ngo hagati yawe n'umugore mpashyize urwango. Urubyaro rw'uyu mugore ruzagukandagira umutwe. Ahangaha ni Kristo wari uvuzwe wabyawe n'umugore kandi uzaza gukandagira Satani. Rero ushyire umutima hamwe kuko Kristo yaje gukandagira umutwe w'inzoka. Ndabizi neza iyo uhuye n'inzoka urayica ukayijanjagura umutwe. Ariko igice cyo hasi gisigara kinyagambura. Rero ibigeragezo bya Satani ni igice cy'umubyimba w'iyo nzoka kiriho kinyagambura gusa. Yarawuhonze. Kubera iyo mpamvu komera ushikame, umwami wacu Yesu Kristo yaranesheje. Reka nsoze mbashimira, mwari muri kumwe nanjye Shimwe Cedric, naho ubutaha Astravista.